birakora amakuru dangaza amakuru biravugwa ko babakire bayanyubako yegeranye na convention ni yihe harya Kigali Heights Kigali Heights iri mu manza kandi barayigurishije ejo bundi cyo bagurishije miliyari 40 kandi baheyewe yo biravugwa ko yaguzwe na Yusa ushobora kuba agiye guhomba Tatu miliyoni nta kintu twamutwara niyo yaduhomba mva rero turatse miliyari biravugwa ko ngo buri iri etage irimo abantu barindwe bafatanyije barindwe abayigurishije na Yusa nyirayo rero nama yarabaye bamwe barabyemera abandi ntibabyemera kandi murabizi ibintu nkabiri abafite imigabane iri hejuru nibo baba bagomba kugira gute gufata icyemezo biravugwa ko rero ubu bari mu manza ibyo byose n'urubanza rurasoma uyu munsi kuko rwaburanijwe byihuse nyine ngiye ikintu nibaza abo barindwi bari mu bayigurishije cyangwa mu bayiguze bari mu bayigurishije harimo rero noneho nabandi batashimye gurisha ibyo ngibyo se binaniranye si bamusubiza umufungo we Yusufu nda umusubiza da umusubiza ntabwo yaho gukurikira ku rubanza rw'abakire ruba rugize naje no kumenya yuko hari n'urundi hantu bajya muri kia bashobora kuburana ngo ku buryo bimura n'inteko bakabayijyana no hanze kuburanirayo buriya abakire bafite ukuntu baburaniye bati ntidukeneye za njagati nka ba jihadi n'abandi baza kumva ibyacu ku rubanza rw'abakire rwaburaniwe hari Nyarugenge uyu mukire ni umukapo mu rubanza rw'ubucuruzi niwe waguze kwa makuza na yanzu MTN ikoreramo Inyarutarama uyu nguyu bita Yusa yitwa Haji Yusufu Karinganire ngo yatangije igishoro cy'amadolari 100 akurahiye Kera ariko bimaze imyaka mukome mu magwejo nagira ngo mbaranguze izo nizivugwa mu mihanda uze uraza se kudukurikiranira uko urubanza ruri bugende rwarabaye nyine uko bari burusome ubwo se mwari ushobora kuza gufata imyanzuro bavuga ati turamuza rwaburanywe na nimugoroba ariko jihad iyo umenya yuko ujya wegera ahantu hari abakire wabona ari wowe ukurikiyeho ariko umeze ute kugira mu rubanza se rwahari ya Nyarugenge nyine jya wegera abakire wabona ari wowe ukurikiyeho kujya mu rwego nk'urwa Isha Allah kujya mu rwego nkuru rw'abana ba M zakira amfara abana se ntari kumwe nawe twarakize uri kureye ubu warambura akaboko kamukoraho ngo namusizanyo komaraza shane muramukiye mu muri iki gitondo uru ruganda twavugaga rw'amagweja ngo rwari rufite ubushobozi bwo gutunganya hagati ya toni 70 na 100 z'ubudodo ku mwaka urumva uruganda rwubatswe na leta kuri 1,900,000 maze imyaka ine rudakora abahinzi nabo bakaba bararanduye ibobere ko ngo uyu mushoramari yageze asesa amasezerano yari afitanye na Nayebu Nayebu ikorera igikondo aho inyuma yacu uruganda ariko rubimasoro ariko ofisi yabikorera hirya hano hirya hano Rwanda exe nubwo aha ruguru ujya nka majerwa ujya majerwa kandi oya ta urahibuka se si hano hirya se hano kuri feruje ugikata neza usa nkuje ruguru y'umuhanda uyu usa nkuje igikondo urareba urenze utaragera kuri dodan amarembo ya Nayebu aba ku muhanda uri murajya majerwa ubwo rero basanga bagera hamwe kuko ni uciye ni hanini cyane nuko iyo nzira ntayo nzi nziye umva narigeze gutwara umushuti wanjye sinzi ibyo agiye kwandikishayo nuko hariya niho hanyura ibintu byose by'ubuhinzi bigomba kujya hanze naye rero ngo na RDB basabwe gufatanya kubyaza umusaruro uruganda bagashaka undi mushoramari uya baramubona kuva inkuru yagiye hanze izi miliyoni 900 ubiyo bazitugabanya ngo umushoramari yakuye make karenge kubera ibibazo bya covid ko ngo yabonaga adashobora kwirengera igihombo yabaye yakuye make karenge kubera covid 19 uru ruganda ntabwo warukora n'uruganda rw'amagweja se urumva urumva n'aburuganda barahombye
uwa butike ugihanyanyaza usura uruganda rwubatswe kuri miliyoni 900 hanyuma kuva 2011 kugeza muri Nzeri uyu mwaka turimo ngo hagurishijwe hanze toni 152 kuva muri 2019 kugeza muri 2023 ngo umusaruro ukomoka kuri iyi pambi iva ku magweja winjirije u Rwanda ibihumbi gusa 535 by'amadolari kuva rwashingwa baracyari mu gihombo oya ntabwo ari mu gihombo investment yakozwe rimwe ari miliyoni 900 gusa ubwo ni ibihumbi nka 770 ngahe by'amadolari bari bamaze gukuramo 500 kuva rwatangira ni by'amadolari yemi ntabwo ari by'amadolari ni by'amadolari ntugere ngo ni by'amanyarwanda urumva baburagaho nka 200 ubwo se naye amafaranga baburaga ibihumbi nka 200 kandi uruganda ruracyahari nubwo rumaze imyaka ine rudakora ubu uzaza kurukoreramo nawe azasaba bakomeza bagahanyanyaza bongere bavugurure byari kukomeza biza covid yazengereje ibintu byinshi ariko covid yanyeganyije uru ruganda ikanyagwe reba ukubuntu wa butika kiza n'inyanyi rutoryejo ntiruze akaba gihanyanyaza naho yaramabuye kandi ingana nk'izi kujya hasi bihita byoroha kubera abakozi baba bakoramo ngayo uyu musore w'inyanza se bakubitiye mu kabari agapfa mwamubonye ndabirabutswe ngo yahise apfa ariko mana nibaza ukuntu ushobora gukubita umuntu kumukubita ukubita nk'inzoka bumva kuri gukubita igikoko runaka umusore wo mu karere ka Nyanza uri mu kigero cy'imyaka 30 ku mugoroba w'ejo dore za ngaruka za zanzoga umuseke dukeshi inkuru umunyamakuru wa yageze mu Rukari mu kagari ka Rwesero muri Busasamana ngaho yahasanze abaturage abakozi b'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha na polisi amubwira ko ari umusore witwa Nsabimana ngo mu cyumweru ku cyumweru tariki ya 18 mu cyumweru gishize tariki ya 18 ngo agiye kunywera mu kabari ko muri kariya gace kuwitwa Nepomuseni hanyuma rero ngo ubwo yari muri kariya kabari nyirako yakamusizemo aherekeje abantu bari muri ako kabari ngagarutse aramwadukira mwitiranya n'igisambo arahondagura mu gihe yasaga nka cyose cyangwa nawe yaramwegereye hari igihe uvuga uti umujura ntumuyobewe ahubwo uyobewe ahaguhisha uyu muntu niyo yaba yarakomeje kumwisirisimbaho ngo yamukubise ivi mu nda namukubita inkoni ebyiri mu mugongo yaramwibye iki kandi yaramusize mu kabari ke yakekaga ko ari igisambo ngo yamwitiranije n'igisambo amusize mu kabari ko ari kunywa aherekeje abandi bantu barimo yaje nk'umukiriya cyangwa aherekeje oya yari yaje nk'umukiriya ariko rero hari undi aherekeje abandi bakiriya amusigamo ngo agarutse amwitiranya n'igisambo hari muri aho kabari se hari hakirimo abandi ntumbaze kuyinya kugendera bwaracye yajya kwa muganga gusa ahita ataha ngo ari kurwarira mu rugo gusa aza kwitaba Imana uyu mucuruzi se bamutaye muri yombi ibyo ndimo ndareba cyekwaho gukora ibyo ngibyo ahise atabwa muri yombi gufungirwa kuri ribu sitasiyo ya Busasamana rwose yebaba we uzi guherekeza abantu ariko njyewe ndashaka kumenya ku mpamvu zikomeye ubu rero kubera kujya mu manza nyinshi dusigaye nawe rero warigeze nk'umuburanyi batuzamurira isukari ku mpamvu zikomeye zateye urupfu rw'uyu muntu ni ukumwitiranya n'igisambo ni ukumwitiranya n'igisambo none babanza bamenya hari ubwo yari cyo mu busanzwe amukubise inkoni n'ivi ikindi yari yaherekeje cyangwa nawe yari afite agacupa ari kunywa yari afite agacupa ari kunywa uwaherekeje ni nyirakabari yaherekeje abantu bamwe agarutse ahita avuga nyirakabari arasa n'igisambo nyirakabari yanyweye kuri ya nzoga twavugaga yaranguye yaraje arakubita tu yararebye rimwe rimwe mu nda kubita n'inkoni ebyiri kandi ubwo wasanga yaramwishe amaze kumwishyura sha
ndetse wakica umuntu utarakwishyura aba agufite ideni simbona sinano hari abandi bantu ngo batawe muri yombi bande birutsiro se abagabo babiri barutsiro bageze bateze batemye umuturanyi wabo baramutemye baraserereye baramutema barabafata utyo umwe ngo bamufashe bamusatse basanga afite bureshe eshatu mu ikoti rye surumagi Harimo witwa ngo bafashwe ni Mupenzi Dieudonné w'imyaka 39 undi uyu we ukekwaho gutema umuturanyi we ni akaba n'undi ngo witwa Valence niyibigira harya Rutsiro ni mu kae karere ni mu karere Rutsiro na karere karere ka Rutsiro kitwa ngo ka Rutsiro biri mu muyihe ntara mu burengerazuba kari hagati ya Karongi na Rubavu Rebo no muhanda. Ewe yaho biroroshye kuko mu gihe kuba rwahagera. No muhanda w'ikongonire. Eh ndahareba. Uvuye Rubavu ubikubita mu Rutsiro gakatoro. Ukarurenga ukagera Karongi. Ewe narinjye kuvuga ngo nk'ibyo byari urumogi rwagezeho rute kandi ruri hafi. Egereye ikongo se. Egereye ikongo. Egereye ikongo. Cyukora mana yanjye. Uko ko nk'uyu muntu bamvuye imbere. Nebani bose babafasha ari mu mudugudu wa Nyagahiga kagari ka Sure umurenge wa Mushubati hari wa muntu wavuzeho ngo adusetse ngo ntabwo tuba tuzi iby'ibicira aho bigeze ubu ngubu oya ntiyadusetse yaravuze wibisubiramo ngo ndabemeye kambivuga bavuga mwebwe muzi ngo ko dodo zigura 2.5 ngo ariko regisi ni mu gicuku we yizi ndababwira ntere kuri ya ntu hanyuma subo muri mwebwe haruza hisambaza zigeze bajya bavuga ngo heruka inzira muke isambaza ubu ngo zirahenda narazi ngo zirimo ziragura umugabo zigasiba undi kiro kigeze kuri 12 kahibaza Shaba uracyavuga isambaza. Isambaza z'inyamasheke. Somo munyu zimwe zitahenda zandagara. Urusambaza rw'ururebaho gutyo ukaba wumva yuko wanagiye. Nshaka kugisambaza njya mu buryo bwo nkazireba nkavuga nti ndatashye. Ngo kubera kubura imvura igihe kinini umusaruro wabaye mukeye. Kibura se amafi yaraboneka. Byose se si bimwe buriya si byo mu mazi byose. Ariko nacyo rero emiwe ukunda agasamaki ko karaboneka nikundira patato cheese patato nge nikundira agacheese ariko hari ahantu hari akantu bita agasamaki hari aho warahoze se mwebwe muracyabasha kugenda mukisengera agasamake nge ntago ndimo mfasha mora yifu mutima urahena akura hiyota ariko ngo hano hakurya ikongo kokongira imirigamba gutsinsura kumatwaye mu 2023 kandi ejo bundi narahoze mbona bageze ni Walikale ariko ngo M23 abaye hakuye muri ako gace ka Walikale bayerekeje bayivanyamo nta namasa nta n'iminsi mazemo bayambirije riva naho zembona kabisa arimo aravuga yuko binjiye Walikale none bahise bayikuramo aka kanya ni wazarendo se oya M23 na FRDC FRDC se n'abazarendo bose se babafatanije na za FDRL n'ibiki byose bari bakamazemo iminsi itageze ubwo ni iminsi ibiri ni iminsi bari bamaze kuhafata none bahise bahabakura ariko murangora bari kwamagana iby'iki gitero cya FRDC baracyamaganira iki se soze ko bari barimo basinya amasezerano ndabizi yuko i Rwanda aribo bari hagati nyine muri ibi biganiro ariko se nyine ko intambara itigeze ihagarara ko nta gahenge baheruka gutanga niba hari nako bemeranijweho nta gaheruka kuba ariko kabisa bamaze iminsi bari gukubitana bamaze iminsi besurana
cyane mu kinyarwanda nyacyo gahabi kugwiramo abaturage abaturage buri gihe n'ubundirega nibo babihombera mushaho ariko nta kundi imana niyo nkuru ja kwa gatatu hararangiye harya kwa gatatu niho udakunda cyane kwa kane ariko kwa kane weekend iba yatangiye kwa kane weekend yanjye iba yatangiye hari ibindi bintu ugiye kugira umunsi mureshya nshatse kuvuga ko ndi bugira umunsi mugufi se aha abagufi bari aho bari umunsi mfite umunsi muremure ra mfite umunsi nyine mureshya kwa gatatu si jyewe ariko hari burangire iyo hatangiye ubundi haba hanarangiye wowe wekutse kabasha kujya mu muhanda ukareba kaburimbo n'imodoka zihita reje duse